kazungu numuhungu wa Rwahama koloneli Rwahama nituba koloneli Rwahama abantu bose muramwezi benshi baramuzi cyane cyane abanyakigali yes koloneli Rwahama hari icyapa ngire ngo cyanamwitiriwe cya Arebis yego hanyuma nshingiye kuba kazungu nemeza yuko atize kuremera katolike icyambere no mu mateka ya koloneli Rwahama yize education mu murezi bige numwe uretse ko atigeze agira iki atigeze yigisha ariko nyine mu murezi iriya foto ahubwo uriya muntu amakuru mfite nuko nyiriri ya foto arimo arakurikirana abantu batangaje foto ye tangiye kumubwira ati kazungu waruzi cyagiye umunsi ntabwo ari uri hano rekareke yego abona birahindutse nekereza ko nta nicyo bapanze yahise yadukira arakubita abo yishe bose ni abakobwa babaga ari beza beza bafite ikimero cyiza niba nawe wibana ukureho Imana ishimye ko ntibana nanjye umwaka mu myaka ibiri ishize nibanaga ariko ubu ngo reka da nuko bibaye n'ubundi ntakibana n'ubundi ariko watakarijwe icyizere full stop cyane yuko nta n'umuntu ngiye wanansuraga sindabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze ni mu biganiro bya Kigali Info n'amakuru tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu kuri kamera zacu nk'uko bigaragara tuhafite umutumirwa reka tumwakire kuri kamera za Kigali Info atangira twibwira turagusuhuje urakoze cyane Dodi Chris twakire kuri kamera za Kigali Info mu buryo butandukanye n'amakuru akomeye akomeje kugenda acaracara hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu baturage muri rusange n'amakuru avuga ku mugabo ugaruka ku izina rya Kazungu Denis wishe abakobwa bagera kuri 12 nk'uko bigenda bivugwa mu nyamakuru bitandukanye nubwo tutari twumva amakuru nyakuri y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rutangaza kuri ibyo ngibyo ariko nawe ngira ngo ushobora kuba uri umwe mu bantu bize ku kigo bavuga ko Kazungu nawe yaba yarizeho nayahe makuru wadusangiza ku bigendanye no kuri icyo kigo cyangwa se no kubyo wabuzi kuri Kazungu ikigo bivugwa yuko Kazungu yizeho nanjye nicyo kigo nizeho cyitwa Remera Catholique cyubatse hafi yo kwa Rwahama i Remera cyegeranye na Stade Amahoro mbega kiri hagati ya Stade Amahoro kwa Rwahama hamwe n'igicumbi cy'intwari hanyuma hari n'andi makuru avuga ko ese koko kuri iryo shuri wahize mu gihe Kazungu yahigaga cyangwa wahize havuye nahe makuru wadusangiza ku bigendanye no kuba Kazungu yaba yarize kuri iryo shuri cyangwa atararyizeho uko biri kose Kazungu ni umuntu mukuru cyane aranduta Kazungu yahize mbere yanjye yego ayo makuru se yo kuba Kazungu yaba yarize kuri icyo kigo koko yaba ari impamo cyangwa se ni ibihuha ubu uyu munsi ntabwo nshobora kukubwira yuko ari impamo cyangwa ari ibihuha kuba yarize kuri Remera Catholique kuko nkurikije uburyo avugwamo inkomoko ye Kazungu wari we uburyo abantu bamugaragaza nshobora kwemeza yuko yaba atarahize Kazungu ntabwo yize Remera hari n'icyo ushingira kuvuga ko Kazungu yaba atarize kuri Remera Catholique kuko hari amakuru menshi twagiye twumva y'abantu batanga ubuhamya bavuga ko Kazungu yaba yarize kuri iki kigo kandi nawe niho wize nubwo uvuga ko wahize nyuma ye Kazungu impamvu mvuga yuko atariho yize icyambere bivugwa yuko Kazungu ni umuhungu wa Rwahama koloneli Rwahama nituba koloneli Rwahama abantu bose muramwezi benshi baramuzi cyane cyane abanyakigali yes koloneli Rwahama hari icyapa ngire ngo cyanamwitiriwe cya Arebis yego hanyuma nshingiye kuba Kazungu nemeza yuko atize kuremera katolike icyambere ni imyitwarire igaragaza amateka ya Kazungu yiga i Remera iyo myitwarire nyihiga
ntabwo nigeze numva hari umuntu uvugwa mu mateka witwaye gutyo nk'uko Kazungu uyu munsi ari kuvugwa yuko bivugwa yuko Kazungu akiga kuri Remera Catholique yakubitaga abarimu ayo makuru ntayo nigeze mpasanga icya kabiri bivugwa yuko Kazungu yazanye intwaro mu kigo imbunda ngo yarafite imbunda mu bwoko bwa pistol ngo yiganaga ngo kandi hari abantu babibonye bayibonye eh bayibonye ibyo bintu ntago bijya bivugwa kuri Remera Catholique yuko umuntu yahabaye ayo makuru ntaya hari kuri iyo shuri ntaya hari icya gatatu jewe ndi koloneli Rwahama ntabwo natuma Kazungu umwana wanjye yigira yiga kubigo nyine biri hafa aho ngaho urabiza abantu baba bafite amafaranga agatubutse bizwi yuko abana babo biga mu bishumu mashuri agendera kuri system za Cambridge rero nyisesengura ibyo ngibyo nkatekereza yuko no mu mateka ya Colonel Rwahama yize education numurezi bige numwe uretse ko atigeze agira iki atigeze yigisha ariko nyine numurezi yego yo diploma afite rero nshingiye ku mitungo ya Colonel Rwahama nshingiye ku mateka atajya avugwa kuri Remera Catholique y'umuntu wari umeze gutyo ibyo binyemeza yuko Kazungu atize kuri Remera Catholique ariko nanone ibyo se biraza kutwemeza ko Kazungu nanone ashobora kuba rero atari umwana wa Colonel Rwahama nk'uko bivugwa nk'uko muri kubivuga kuko niba uvuga ko Kazungu ashobora kuba atarize kuri Remera Catholique nk'uko byakomeje kugenda bivugwa kandi nanone bakongera bakavuga ko Kazungu ngashobora kuba ari umwana wa Colonel Rwahama yego icyo cyonyine uvuze ubwacyo ntago gisobanura ko Kazungu atakibaye umwana wa Colonel Rwahama ntabwo mbyemeza icyo utemeza ni iki ntabwo nemeza yuko ari wa Colonel Rwahama ayo makuru kandi rumwe nshobora kutabyemeza kandi nabivuze na kare sibyo ari wa Colonel Rwahama ntiyakagombye kuba yarize hariya ntekereza yuko abantu bafite agatubutse rwose twere kubigira ibanga bigira muri School of Excellence za Cambridge yego none ukavuga uti Kazungu iyo myitwarire yo kuba yarize kuri kiriya kigo ikabita havugwa ariko abantu bakaba bakomeje kubivuga nicyo bivugaho ku bantu bakomeje kuvuga ko Kazungu ashobora kuba yarize kuri kiriya kigo ashobora kuba yaragize izo ntwaro iyo ntwaro yakoreshaga muri icyo kigo ngo yigeze kuza ayifite ku ishuri kandi hari abantu bavuga ko bayibonye ariko wowe ukavuga uti nk'umuntu wahize njyewe ntago ayo mateka nigeze nyumva kuri iri shuri Kazungu ubu tuvugana amakuru ahari nuko hari n'ahandi hantu yagiye aba ngo muri za mu karere ka Rubavu hari Rubavu hari n'andi bivugwa ngo yabaye mu murenge Bumbogo mu murenge wa Bumbogo mu murenge wa Bumbogo ikindi afite ishuri Inyabisindu ubwo ni hasi hari ya hasi Remeranye Inyabisindu hanyuma nyuma araza kugenda ajya guturi Kanombe mu byukuri Kazungu nta muntu wari wamenya amakuru afatika ku buryo watubwira uti Kazungu ni mwene nde oya ibya mwene nde birabyo kuvuga ngo nwa Colonel Rwahama icyo cyambere cyo mukibagirwa ntabwo ari we ntagariwe ikindi kiri ya foto ira foto ikindi kiri ya foto ira foto ntagari ya Kazungu wakoze ibyaha kubera iki ira foto se tudasanga ku mbuga zitangaza amakuru za libu ira foto tudasanga kuri polisi ku rubuga rwa polisi iriya foto ahubwo uriya muntu amakuru mfite nuko nyiririya foto arimo arakurikirana abantu batangaje foto ye ni ukuvuga ngo rero ubwo tubonye andi makuru mashyashya bivuga ko iriya foto iri gukoreshwa bavuga ko ari we Kazungu wishe abantu iriya foto ntabwo ari iya nyayo ira foto ntabwo ari ya nyayo bishoboka bite se amakuru mfite nuko nyirayo ari mu bugenzacyaha nawe yaba yatanze ikirego arimo arasaba uburenganzira bwo kubohorwa none kiriya foto ye irimo irakoreshwa mu nyungu z'abantu tamenya
kiriya foto yamaze gukwirakwira igihugu cyose n'isi yose kariwe kazungu wisha abantu kandi hakaba hari nabantu bamwe mu baturage bavuga ko kazungu bamuzi beretswe iriya foto bakavuga bati umuntu turamuzi cyane cyane nk'abavuga ko afite iryo shuri aho yari afite ikigo cy'amashuri hari ibitangazamakuru bimwe byagiye gusura abaturage baturanye n'iryo shuri rya kazungu rivugwa abaturage bereka iyo foto baravuga bati umuntu turamuzi yari afite ishuri yatwigishirije abana none wowe urashingira ku kivuga ko iriya foto atari yo niyo mpamvu nyine urumva niyo mpamvu nyine uriya muntu niba atari nyiri foto ego niba uriya muntu atari we nyiri foto ariko bikaba hari ikinerega cyitwa kwica marketing y'umuntu ibaze nawe ari wowe ufite business y'uburezi urigisha abana abantu baragiye baragutangaje baravuze ati uyu muntu yisha abantu kandi urareba ugasanga nyine bafashe ifoto yawe barayikwirakwiza bakurudaho ibyo bya kubera icyo utajya kuburana uburana uburenganzira bwawe icya mbere marketing y'uko wari uburezi yarangije gupfa ariko nanjye koko nshingiye kuri icyo none se ubyukuri hari n'andi makuru avuga ko kazungu ngo hari umukobwa wa mbere wamucitse ayo makuru ngira ngo nayo wayumvise ayo makuru ndayafite noneho umukobwa ngo yaramucitse umukobwa yamugejeje iwe urumva bari bafitanye nyine randevu bari bafitanye randevu urumva kazungu yaragendaga akifatira iryo cupa ariko akaba nyine n'umuntu ugaragara neza cyane ari umusirimu yego mu nzira ntagire umuntu umenya kazungu akora iki kandi bikavugwa yuko afite nyine ikigo cya garidiyene nyabisindu nubwo we yabaga i Remera byumvikane yuko abantu batuye muri Kanombe babonaga kazungu nyine agenda nyine ubwo agiye wenda ku kazi ko kwigisha cyangwa se agiye mu kabari ntabwo bari bazi akazi ke kabaye ntabwo bari bazi ngo anywera he igikuru cyo nuko nyine yageraga mu kabari yarangiza nyine akabona bakobwa beza bamuhereza amaserivisi ubwo nyine akabaganiriza bakanapangana uburyo ki bazaza kumusura bazamusura ubwo rero nyine umwe muri bo yaraje igihe cyarageze araza akimara kuza kazungu abatangiye kumubwira ati kazungu wari uzi cya gihe uyu munsi ntabwo ari we uri hano reka yego abona birahindutse ntekereza ko nari cyo bapanze yahise yadukira arakubita amwambura ubusa amwambuye ubusa aramusohora aramubwira ati ngo nurebe hanze bwa nyuma kuko ntabwo uri buncike ndakwica ariko tugarutse inyuma gatoya yamweretse ahantu yihagarika kugira ngo amupime umwijima arebe niba imyijima ari mizima kuko kazungu bigaragara byo yagurishaga ibice by'abantu yicaga yabigurishaga icyo gihe rero yaba atarakoraga wenyine ntabwo yakoraga wenyine none se ni gute wakwifasha umuntu ugiye kumwica ukica umwe babiri bakagera muri 12 nta muntu wari wamenye ibyo bintu ariko yicaga abakobwa kandi abakobwa nta mbaraga bagira oya ntabwo wakwanzura bose yuko nta mbaraga kubera ko ari umugabo akaba yaricaga abakobwa nkeka ko ntabwo bari kumurwanya ngo bamushobore none se uwo mutima ukomeye gutyo yega imitima mibi nyine ibaho ariko se ukica umuntu umwe ukageza ku bantu 12 mu bihe bitandukanye yego
warangiza ugakomeza ukagenda mu nzira wumva ukomeye nta nkomanga ariko nanone aho ngaho se ntago turamenye ngo yabiterwaga n'iki harandi makuru avuga ko ngo nyina wa kazungu ngashobora kuba ngo yaratandukanye na se noneho ngo kazungu ngo yarakira umwana mutoya ngo hanyuma kazungu ngakajya kubona kabona nyina azanye abagabo mu nzu ngakamubyutsa ngo kugira ngo abanze sambane nabo noneho ngo biza gutuma kazungu akura yanga indaya nakaba ari nayo mpamvu ngo yicaga abakobwa ngo b'indaya bakora mutubari sinzi nimba wumva icyo kintu cyo cyaba cyarateye kazungu kuba yakica abantu oyo ntago ariyo mpamvu kuko ngo yakuze yanga indaya ntago ariyo mpamvu ntabwo ariyo mpamvu yaba afite ikibazo cyo mu mutwe rero ariko ibibazo byo nta kibazo cyo mu mutwe nta kibazo none ikibazo cyo mu mutwe se gituma urobanura abantu uraza kwica abari bo ni iki uramutse ufite ikibazo ntabwo warobanura ariko uyu kazungu yaragendaga abo yishe bose n'abakobwa babaga ari beza beza bafite ikimero cyiza bigaragara yuko n'umukobwa yabaga yashimye imyaka yifuza kumusambanya yarangiza kumusambanya ubwo nta kindi nyine n'uguhita amwica kuki se atabasambanyaga ngo bareke bagende cyangwa bapfaga amafaranga oya kazungu ibigaragara byo nuko yafataga umukobwa yarangiza kumwica nabivuzeho haruguru ko hari uwigeze kumucika nyine ariko muri uko kumucika yari yabanje kumusaba ngo abanze yihagarike bapime inkari ze bareba niba impyiko zari nzima kazungu yarazipimaga yego hanyuma yabona ari nzima akaboneraho kumwica kuko yabagaze yuko araza kujya kuzigurisha rero niba yarakoraga ako kazi ko gushaka gucuruza impyiko z'abantu bivuze ngo ntabwo yagombaga kugira umuntu ufite icyo kibazo ntabwo yakagombye kurobanura abantu araza kwica abari bo igitsina araza kwica icyo ari cyo bivuge ko rero aramutse afite ikibazo yagombaga kwica n'abana n'abakuru n'abagabo abantu bose bivuge ko rero kazungu ubwicanyi yakoreye abantu byabaga ari mu buryo bwa business mu buryo bwa business ahubwo ubugenzacyaha bukurikirane neza bumukuremo amakuru y'ahantu yajyanaga ibyo bice by'imibiri y'abantu abagayisha ariko se uretse amakuru avugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hari ibimenyetso bigaragaza ko koko imibiri yakuwe kwa kazungu yabaga idafite ibice bimwe na bimwe ibyo ngibyo biri mu maboko y'ubugenzacyaha ubwo bwaba bufite amakuru ahagije kuri ibyo bintu gusa amakuru dukura ku mukobwa yacitse wamucitse pluto umukobwa wamucitse nayuko nyine yari agiye kumukuramo impyiko kuko yabanje kumupima yarangiza akamukuramo impyiko ibyo ubwabyo bigaragaza ko kazungu bigaragaza amakuru y'uko kazungu yicaga abantu afite ikintu ashaka kubakuramo none se kazungu nimba yaricaga abantu kugira ngo agurishe impyiko kuki yabuze amafaranga yo kwishyura inzu yabagamo ko wumva ari nabyo byabaye intandaro yo kugira ngo bimenyekane ko yica abantu iyo wapfuye mu mutwe uhora warapfuye yego niba warapfapfanye mu mutwe nta munsi uba uzazuka icya mbere ayo mafaranga niba atarabashaga kwishyura amafaranga y'inzu bivuze ngo ayo yakoreraga yose yayapfushaga ubusa cyangwa yarayaryaga yaba atanayarya niba umuntu agira gutya akavuga ngo ngiye kwica umuntu wagize umutima wo kwica umuntu ntabwo azagira umutima wo kwishyura arandiroda amafaranga niyo mpamvu
niba nakwica icyo kintu si kiremereye cyane ku buryo nakwambura se cyangwa kazunga biterwaga n'ubusinzi ntabwo ari ubusinzi ntabwo ari ubusinzi abantu bafite imitima itandukanye rega afite umutima w'ubugome bwinshi cyane hari n'abavuga ko ari umusiri yokira naho byabitaniye kazungu birababaje munyabyana kurakaje reka reka byagize ibiki munyabyana kurakaje cyane nabona n'umwe wishimye muri iki gihugu bitewe n'uyu mugabo tutari twamenya neza uwo ari we kazungu nta n'umwe kubera ibyo yakoze oya nta n'umwe nta n'umwe ubuse urumva reka nkubaze ikibazo kimwe sibyo uze kunsubiza niba yakoraga icyo gikorwa sibyo akagikora nyine yabaga mu nzu yibana cyarangije reka twinjire aho ngaho urasubirwamo abantu niyo bamubwira ngo nta muntu wishimye muri iki gihugu abantu bibana bose barangije kwambara isurana ubu noneho n'abakobwa batangira gutinya gusaba abantu bibana b'abasore n'abagabo urumva zaru niba nawe wibana ukureho imana ishimye ko ntibana nanjye mu myaka ibiri ishize nibanaga ariko ubu ngubu reka da nuko bibaye n'ubundi ntakibana n'ubundi wari kuba watakarijwe icyizere full stop cyane yuko nta n'umuntu ngewe wanansuraga w'umukobwa ya yabaga ari ikizira byabaga ari ikizira ariko tubeshya ariko tubeshya ariko tubeshya twaba tutumva ko waba wakoze nk'ibya kazungu uretse ko bashiki banjye baransuraga abantu dukorana nyine baransuraga ariko sha ngira ngo na sheri wanjye tu narinze ndeka kwibana ataragusura aha nta musore uzongera kubona umukobwa nta mukobwa uzongera kubona umusore narangiza ngo ajye kumusura kubera kazungu yabihindanije yabihindanije kabisa ngo iki abantu bibana batakarijwe icyizere gusa nanone abantu bakobwa bashiki bacu nyine bamenye yuko abantu bose batameze nka ba kazungu mu bwenge bashyiramo no kugira amakenga bagaruke ku yindi sura nyine bumve yuko abasore bose cyangwa se abagabo bose bibana ntabwo ari ba kazungu ntabwo bitabaye ibyo kazungu yabihindanije reka ngayo nguko rero reka tugushimire rero Dodi Chris twabanye ni umusore wize ku kigo cya Remera Catholique aho bivugwa ko na kazungu nawe ariho yize twari turimo tugenda tuganira ku ngingo zitandukanye abwira abakunzi ba Kigali Info ko mu makuru agenda atangazwa avuga ko kazungu yaba ibyo yaba yarakoreye kuri iryo shuri we ko ntabyo yigeze yumva cyane cyane ko avuga ko yahize nyuma y'uwo kazungu reka tugushimire Dodi Chris wakoze cyane kwitabira ikiganiro cyacu asante sana